ni kazi cyane kuri channel nizere yuko umeze neza cyane aho uherereye hose kandi uri kugira ibihe byiza cyane uyu munsi ndagira ngo mbabwire ibintu abasore bafite cyangwa se umugabo iyo tumubonyemo icyo kintu akenshi bitwereka yuko turajya mu rukundo umunsi ku wundi ikintu cya mbere rero tubona ku basore tukumva turanyuzwe ni iyo umusore afata ibintu buhoro buhoro cyangwa se ibintu bigendesha buhoro dutekereza yuko usa nkaho urimo urahinga ya ndabizi ko iyo terme muyizi cyane muti yo ndimo ndahinga ahangaha ya iyo terme ibisobanura neza iyo uri guhinga ntabwo uhita usarura ako kanya bifata umwanya iyo tubona yuko biri kubafata umwanya buhoro buhoro mushaka kugira ngo mugere aho mugera biratunezeza cyane ndetse bigatuma tubakunda kurushaho kubera yuko tubona yuko ibintu byanyu murimo murabishyiramo umwanya uhagije cyane kugira ngo mutwegukane. Ikindi iyo uri umusore uvuga n'ijwi rituje cyane, ijwi rituje, you know, ndakeka ari ikintu gikurura cyane igitsina gore. Iyo tubona ijwi ryawe, you know, ukavuganamo ikintu cy'ubugabo, ni ibintu bidusaza cyane kubera yuko ni ibintu twikundira aho tuva tukagera. Ikindi kintu iyo uri umuntu wambara neza, iyo tubona wambara neza, ujyanisha, kutambara ibintu biri bizarre, kutambara ibintu bitaku hesheje agaciro wowe ubwawe. So iyo tubona wambara, buri muntu wese yakubona utambuka akavuga ati voila, uriya muntu kabisa arambara akaberwa. So icyo ni ikintu nacyo nshobora kuvuga yuko iyo tukikubonyeho akenshi dukoresha uko dushoboye kose kugira ngo tubane nawe. Ikindi iyo tukubonyemo ikintu cy'isuku ihagije. Isuku ihagije gute? Ufite inzara nziza. Burya muzareba abakobwa iyo bari kudatingana n'umusore, ikintu cya mbere bareba bitegereza inzara cyane, ugasanga arunguruka ate se inzara ze zimeze gute, harimo ubucafu, ese uyu muntu arya inzara? Hari abantu baba bagira ubwoba, ukabona muri kuganira ugatangira kubona atangiye kurya inzara, ukabona, you know, inzara akenshi ni ikintu twitegereza iyo dushaka kugira ngo duhitemo umusore dushaka kugira ngo dukunde. So utwo tuntu rero natwo ni uko twitaho inzara zawe zikaba ziri clean cyane, zikaba zifite isuku ihagije, you know, ni ikintu tureba cyane iyo turimo dushaka umuntu dushobora kubana nawe. Ikindi se mu kanwa kawe hameze gute? Ushobora kuba wariye tungurusumu, you know, ukaza iruhande rw'umuntu wavuga abantu bose bakihuta bagahunga. So iyo tukubonyemo ikintu cy'isuku mu kanwa, ni ikintu kitwatira cyane, tukumva turagukunze cyane kubera yuko ya niko tumeze abakobwa. Iyo tubonye ibintu nk'ibyo ngibyo biratunezeza, tout simplement. Ikindi iyo uhumura neza, ufite imibavu myiza wisiga, you know, buri muntu wese muri karitsiye akaba akuzi ati aratambuka tukamumenya, eh? Imibavu nayo navuga ko ari ikintu cyiza cyane, gituma tuba kurikira umunsi ku wundi. Hari abantu badakunda kwisiga imibavu, ushobora kuba ugira isuku yawe, you know, ntukeneye no kwisiga iyo mibavu. Icyo nacyo, you know, turabibona tuti ntabwo akunda parfait cyangwa se ntabwo akunda ibi n'ibi, ariko afite isuku ihagije cyane ku mubiri we. Icyo nacyo ni ikintu kitwihutisha cyane guhita tugwa mu rukundo tukagukurikira kubera yuko tubona yuko uri umunyesuku, ni ibintu karemano kuri wowe. Ikindi kintu navuga hano, iyo uri umusore wiyubaha, you know, iyo wiyubaha ndashaka kuvuga gute? Uriyubaha wowe ubwawe, ntabwo uri umuntu, you know, usanga uri ahantu hose, you know, uri umuntu wiha agaciro mu byo uvuga, uri umuntu ushyira ibyo wavuze mu bikorwa. Iyo uri umusore akenshi ushaka kugira ngo ukurure abakobwa, amagambo yawe akenshi agomba kuba ajyana n'ibikorwa byawe. Niba watubwiye iki kintu, burya iyo ubwiye umukobwa ikintu,
Sirtu inkomo muri date cyangwa se muri ahandi hantu kamubyira icyo kintu ni ikintu kiguma mu bwonko no matter what uramubyira uti tuzakora iki ngiki cyangwa se ibintu bimeze gutya na gutya ni ibintu duhita tubika mu mitwe yacu. So iyo rero uri umuhungu wiyubaha, you know, ibyo uvuze ukabishyira mu gaciro, uri umuntu wiyubaha udaca inyuma utajya gukora amanyanga. Iyo ubonye umusore wambaye amasogisi meza, wari waba uri mu bukwe cyangwa se uri mu birori runaka cyangwa se wagiye gukora nka za interview ibintu nk'ibyo ngibyo, you know, muri ahantu ukarunguruka amasogisi y'umuntu ugasanga rimwe risa nkaho rikeye cyane, irindi risa nkaho ryahindutse brown ukuntu, ni ibintu dupeyeho attention cyane mu bintu bidukurura, kuko tuba tuvuga tuti uriya muntu uburyo yigaragaje ari amasogisi ye, you know, ukwasa kuriya biranyereka yuko n'ahandi afite isuku ikomeye cyane. So icyo nacyo ni ikintu mu by'ukuri navuga yuko cyoroshye, ariko usanga yuko tugiha agaciro cyane iyo dushaka umuntu dushaka kugira ngo tubane nawe. Ikindi dukunda abasore, you know, bakunda ibintu bya adventure. Uri umuntu ukunda gusohoka, uri umuntu ukunda gukora voyage runaka, hari ibintu ubona ukunda gukora nyuma y'akazi. So ibyo bintu ukabona ubifitiye, ufite passion yabyo cyane, urabikunze, ukabona ibyo bintu urabikunze cyane. Iyo tubonye rero yuko ubyitayeho, tukabona yuko ubishyizemo umwanya, uri umuntu se ukunda kuva ku kazi, wava ku kazi ukaba uri nko mu rugo ugashaka kugira ngo fixing utuntu ukakora, you know, utuntu dutandukanye tukunezeza nyuma y'akazi cyangwa se y'ibindi, uri umuntu usoma ibitabo se, uri umuntu ukunda gukora ikintu kigushimisha cyane. Iyo tubibonye muri icyo kintu, ni ibintu numva yuko bikurura abakobwa cyane iyo babibonyemo umusore. Dukunda umusore ufata ibyemezo. So kuvuga yuko ibyo nkubyiye byose bigomba kuba yego yego, sometime nawe ugatanga opinion ukavuga uti you know what, uyu munsi ndabona biri no, cyangwa se uyu munsi ndabona yuko twakarindiriye ikindi gihe. So ukabona yuko uri umuntu ufata decision ku giti cyawe, atari umukobwa gusa uzifasha, ahubwo nawe wenyine ugaparticipamo. Iyo tukubonye mu icyo kintu wihagararaho urunguti, ndabona ibintu bigomba kuba gutya na gutya na gutya, yani ibintu bidushimisha cyane iyo tubona yuko uri umuntu ufata ingamba kandi ugashyira ibintu byawe mu buryo. So utwo tuntu twose iyo tutubonye ku musore, nta kabuza ako kanya duhita dutera vi, tukatuvuga tuti uyu muntu ni uwo kubana nawe, nta n'impamvu yo kugira ngo njye gushaka ubundi. Niba nawe ufite izindi karakteri nibagiwe, aho hasi muri comment urabizi yuko ni nyinshi cyane, ariko mbashije gutanga izo njyewe mbona cyangwa se nakoreyeho ubushakashatsi. So wowe nawe aho hasi muri comment ngira icyo utekereza, iyo ubonye umusore ni iki kigukurura cyane iyo ukimubonyemo. Nizere yuko hari ibitekerezo byinshi turabona aho hasi, n'abandi nibaza kureba video bazabone ibindi bitandukanye kandi bizabafasha. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao.